Umwami Yesu ashimwe cyane, Umwami Yesu ahimbazwe cyane kuri uyu munsi nanone Imana iduhaye uyu munsi wacu wa 23 uyu munsi nanone muri ya minsi 40 nanone Imana igikomeje kutwubaka no kutwigisha no kutubwira ubuzima bushya Imana itwifuzaho nyuma yo kutuvana muri Egiputa cyangwa se nyuma yo kuduha agakiza Imana ihabwa icyubahiro reka rero dufatikanye dusenge kubwo uyu munsi nanone wa 23 kugira ngo Imana ibane natwe muri riteraniro Imana ibane natwe mu ndirimbo Imana ibane natwe hamwe n'umwigisha Imana ibane natwe mu buryo bwose kandi umwuka wera akomeze akwigishe agufashe aguhe ibihe byiza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo reka dusenge hamwe nawe data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo turagushimiye mwami kubwo uyu munsi nanone watwongeye wa 23 mu minsi 40 mwami Yesu turagushimira kubwo iminsi itambutse ibyo ukomeje kutwubakamo kuduha kuturemamo mwami utwereke ubuzima bushya tukwiriye kugira muri Kristo Yesu muri uru rugendo hamwe na muri urugendo hamwe nawe rero mwami Yesu tuguha ikaze hagati yacu muri riteraniro hamwe natwe mwamubane natwe mu izina rya Yesu Kristo nsengeye mwami Yesu uwo wese wari wacogoye uwo wese wumva gatangiye gutakaza imbaraga z'urugendo uwo wese mwami warutangiye kwibaza atekereza yumva amajwi amusubiza inyuma mwami ndasenze ngo yambare imbaraga kuri uyu munsi wa 23 mu minsi 40 imbaraga zawe mwami zitwuzure zikomeze zidushoboza gukomeza urugendo bana natwe utugire neza ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze dushimira Imana amen amen vuga utamena huri turamye Imana mu ndirimbo imwe ebyiri hanyuma dukomeze dusenga twumva ijambo ry'Imana Imana ikugire neza amen misiyo se niwe ushizwe hejuru ushizwe hejuru ya majuru isi yose niwe ushizwe hejuru mwami mwiza cyubahiro ushizwe hejuru nari mbizi natari rya Yesu nari mbizi natari ry'umwami nari mbizi natari irya Yesu rikwiye gushimwa rikwiye kubahwa rikwiye gushirwa hejuru narindi natari irya Yesu nari ndizi natari ry'umwami nari ndizi natari irya Yesu rikwiye gushimwa rikwiye kubahwa ushirwa hejuru isi yose namunyakuri nkawe twashura kwizera isi yose namunyarukundo twagereranya nawe nanumunyembabazi watwakira nkawe isi yose namunyakuri nkawe twashura kwizera isi yose namunyarukundo
twagereranya nawe n'umunyembabazi watwakira nkawe isi yose namunyakuri nkawe twashobora kwizera isi yose namunyarukundo twagereranya nawe na n'umunyembabazi watwakira nkawe. Niko biri mwami Yesu. Hallelujah. Ninde wundi watubwira ukuri kose nkuko? Ninde wundi watwigisha nkuko mwisi yose? Ninde wundi watugirira imbabazi nkawe? Uhabwa icyubahiro mwami. Turagushimiye. Tuguhaye icyubahiro, turakuramije, turaguhaye icyubahiro, turaguhimbaje, icyubahiro kibi cyawe kuzo ryose ni ryawe mwami, kubwo umurimo urimo urakora muri twebwe. Izina ryawe rishyirwe hejuru mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Aho urivuga uti amen. Dushimi Imana, Imana ikomeje kubana natwe kuri uyu munsi wa 23 mu minsi 40. Imana ikomeze kwambika imbaraga ibigucogoza ubishyire ku ruhande, amajwi gucogoza ukomeze uyashyire ku ruhande. Rero dufata akanya duhuza umutima jye nawe dusenge, hanyuma twumve nanone kuri uyu munsi wa 23 ikimana yateguye ku bwawe nanjye. Imana ishimwe. Nifuza ngo dusubire gato ku munsi wacu wa 22. Hari byinshi wasomye, nanjye hari byinshi nasomye, hari na byinshi twumvise mu ijambo ry'Imana biciye mu mushumba, kandi Imana ikomeze nawe imwambika imbaraga mu izina rya Yesu Kristo. Ariko sinzi ko wabyumvise haba mu ijambo no mu gusoma yuko Imana kuva wava muri Egiputa, kuva wavayo, Imana ntiyifuza ikibazo icyo ari cyo cyose wagirana n'undi muntu. Imana ihabwe icyubahiro. Byaba biciye mu ntutekereze kuba wagambirira ikibi, ndetse n'ikibi kiramutse kikubayeho kigutunguye, nabyo Imana irimo irasa nk'ikwereka ngo dore uko ikwiriye kubyivanamo. Nabishimye. No muri iki gice cya niwe kuri igice cya 22 urakomeza kumvamo yuko Imana mu gukemura icyo kibazo ntago ishaka ko wowe wikunda muri icyo kibazo, ahubwo irashaka ko inyungu cyangwa se ushaka ubutabera. Ariko mwembi ntihagire n'umwe urengana. Imana iguha umugisha urushaho gusobanukirwa icyo kintu. Rero ndagira ngo duhuze umutima kuri icyo kintu dusenge Imana mu gihe cyose. Burya mu kibazo uzarebe, akenshi twe turikunda, twirirebaho, tukabona yuko natwe twanarenganye. No mu gushaka igisubizo ushaka yuko wowe utibwa cyangwa utari. Ariko reka mwene so sinzi ko mwagiye muhasoma ngo umuntu nagira gutya mugenzi we. Shuti y'Imana, ubaha iby'abandi. Rero tugiye gusenga Imana. Umutima wo kubaha iby'abandi ntabwo twapfa kuwiha. Ariko hari data uyu wamanuye iri jambo wazanye amasengesho, nuko agiye kuturema mu mutima wubaha ikintu cya buri muntu wese, cyaba gito cyaba kinini. Erega niwubaha umuntu urubaha n'ibye. Imana idufashe. Reka duhuze umutima dusenge. Data mu izina rya Yesu, mwami wanjye kandi Imana yanjye, ni byinshi watwigishije mwami muri iri jambo ku munsi wa 22. Ariko mwami twabibonye neza yuko mwami muri uru rugendo hamwe nawe ntago wifuza ko tugirana ikibazo n'umuntu wari we wese, kandi kiramutse kinavutse mwana nibyo urimo uratwigisha uburyo dukwiriye mwami kubyitondera
Mwami ikindi twabonyemo nuko mwami ni wifuze yuko mwami hagira umuntu wari wese twarenganya cyangwa twahuguza ibye cyangwa twakonewe nibye kuko Imana ihagacira ibintu by'abandi mwami Yesu natwe udushoboze guhibi agacira ibintu by'abagenzi bacu mwami Yesu navanyemo iki kintu reka kimishurire kurushaho kandi gishurire n'uyu nguyu mwami uri gukurikira ubu butumwa mwami reka tuguhe ijambo mu mitima yacu kandi tukumvire kuko mwuka wera urahari ngo tuyobore mu kuri kose mwuka wera munda iyo umuntu afashe ikintu cyundi ujya kumva mwuka wera ukaza mu mutima wa muntu ukamubwira ngo itwararike kuko iki nicyo watiye itwararike kuko iki kintu si cyawe mwami Yesu itwararike kuko ukora kuzagisubiza kimeze neza mwami ndagushima mwuka wera twahawe uyu munsi turi abanyamugisha kuko tugufite kuko tugenda tuyobora mu kuri kose ndagusabye rero ngo n'ubu mwami reka turusheho kuba hafi yawe kuko iyo tubaye hafi yawe utwigisha uburyo dukwiriye gukomeza kubana n'abandi urakoze mwami komeza utureme mu buzima bwawe turiteguye mwami twavuye kure turi abantu bavuye kure mu byaha mu butware bw'isi ibitwuzuye mwami n'akarengane turenganya abandi ibi niho mwami umukozi wawe umugaragu wawe navuye ati mu byaha niho mama yambyariye niko tumeze nuko turi ariko turasenze mwami Yesu ngo ukomeze twigishe turiteguye ngo ukomeze turememo ubuzima bwawe kandi n'ubuzima bw'ijambo ryawe urakoze Yesu icyubahiro kibi cyawe ikuzo ni ryawe turagushimiye mu izina rya Yesu amen amen abarembye muzamura kuri Isi yose na munya rukundo twagereranya nawe na abaririmbyi barakoze nta muntu twagereranya n'Imana nta muntu ubaho uhagaze uhumeka nta kintu mu buzima bwacu twabonye kimeze nka w'Imana warakoze kutwiyegereza warakoze kutugira umwandu wawe kuva 23 dukomeje andi mategeko ariko noneho araza kurangizwa n'ibintu byiza cyane n'inkuru nziza y'ukuntu dufite umurengezi dufite umuyobozi dufite uhagarariye Imana mu rugendo rwacu reka nsome 23 mpere kuri rimwe niwumva inkuru y'impuha ntukayamamaze ntugakoranire mu ntoki n'umunyabyaha kugira ngo musezerane guhamya ibinyoma ntugakurikize benshi gukora ibyaha kandi nutangwaho umugabo ntukagiye benshi bagiye ngo utume baca urubanza nabi kandi ntugatsindishiririze umuntu kuko ari umukene mana ngo ha icyubahiro mana turi umunyu w'isi turi umucyo w'isi mwami turabo waronse abatambyi b'ubwami kugira ngo mwami tuguhagararire twamamaze ishimwe ryawe utakuzi atubone mana ushaka ko tuba bacamanza ba rubanda tubitewe n'umwuka wawe uri muri twe mana ndagusaba ngo ugire uganiriza uhindure imitekerereze yacu uhindure imibereho yacu umwuka wawe wera adufashe kuzirikana ko ubabaye akarengane karakubabaza
niyo mpamvu ushaka ko tugendana nawe tukabikora nkawe mana nibindi byose biri muri iki gice tuza kuvuga ubyeze ubihe umugisha ubihumekeremo mana ufashe bene data kumenya ngo uri imana ishaka kubezwa ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen mwene data introduction fite kuri iki gice irashimangira ku imana ishaka ko ukizwa ukezwa ukizwa ukezwa pe munyemere mbabwira aka kantu mperutse kubabwira ngo ku munsi wa 20 turangije iminsi 20 buriya imana se ntabwo iriho kuvugisha koko none se uravuga gusa mwese nuko mudafite micro ariko ndizera ko muhano buhamya imana mumaze kuyumva pe kandi narabasabye ngo andi ku rupapuro ariko reka nkwibutsa aka kantu imana yarambwiye ngo ntishaka kugira ngo hagire ugira urwitwazo uko atayize imana itugendereye n'umuntu wese muzumva ari muri aya masengesho imana ngo igendereye kugira ngo wumve uburyo wababariwe uha agaciro agakiza wahawe bye kongera kuba inkuru ubwirwa nurangiza wimenyera ikimana igushakaho imana irashaka ko abantu twese dutangira kugendana nayo yaduhaye amahirwe yo kuyiyumvira atari abantu bahora baje kuyikwigisha abagusengera abujya guhanuzaho oya imenyera impumeko yayo imenyera ibyikunda imenyera ibyo yanga menye ibi bintu yagiye ishyiraho akso yagiye itindaho umenye ngo ahanditse Mose ahanditse Isirayeli ahanditse ubwoko ni wowe umwami Yesu Kristo akumpera umugisha umwuka wera aguye kubisobanukirwa kandi n'uyu nguyu udasoma wowe nshuti ye ubimusobanurire ngo turi mu bihe byo kuvayo turi mu bihe byo kubohoka turi mu bihe byo guhishurirwa imana bushyashya kuko imana idashaka kugira umwenda iba mu muntu umuntu wese ahawe kwimenyera imana yakurikiye tugeze hehe rero ku yandi mategeko mwene data tugeze ahantu havuga ngo ni wumva inkuru ngo ntukayamamaze nshuti z'imana iri jambo ntabwo ari ubwa mbere ngere ryumvise ariko hari ahantu nzi muri bibiliya Dawidi yajyaga yumva inkuru z'abantu bamuzaniye inkuru ngo urabizi umwanzi wawe Sawuli yapfuye ngo bakagira ngo bamuzaniye inkuru nziza Dawidi akavuga ati na uzanye ibene iyo nkuru icyo nshaka kubabwira umwuka wera ashaka kutwigisha hano niki buriya hari inkuru iriyo hari inkuru dushobora kuvuga n'ubundi nizo sitwe twazizanye ariko hari ahantu ushobora kuvuga inkuru ya mugenzi wawe nawe ukabyumva yuko ukoze nabi hari ahantu ushobora kuvuga inkuru ya mugenzi wawe ukayivuga wamamaza ibyago byamubayeho ukayivuga wumva harimo akantu kuko wishimye reka nkubwire niki hari inkuru wamamaza cyangwa ibyago by'umuntu wishimira cyangwa uhora ucunga ngiye kukubwira ibi bintu swat mufite ishyari swat uramwanga swat hari cyo mupfa kuburyo uhora urekereje inkuru mbi kuri uwo muntu mu izina rya Yesu ukizwe mu izina rya Yesu umwuka wera kurondore akubwire ni inkuru zandi ukunda gushyushya niki kibi cyakanaka wishimira kuvuga ariko ukivuga ushaka kumusengera ukivuga uvuga ngo nitumusengere cyangwa ubivuga hari ahantu uvuga ngo nimwumve ibyabaye urishimye ibyo bintu imana ibiri inyuma imana irabireba nshuti yanjye mwene data twihane niba hari akantu kabivuga nawe ubundi inkuru y'icyabaye ziravugwa da gusa wishyushya wiba ari wowe utyaza akarenge ushyushya hari ahantu bibiri ivuga ngo akarenge kajya guteranya abavandimwe ikimana ivuga ni uguhaguruka ikakureba woze wiyohagire washyushye ukajya gusura kumbi irakureba neza ujyanywe n'inkuru
ujyanwe no gushaka ikibi ujyanwe no gushaka icyababaje mugenzi wawe mwene data ni ikimana ivuga ntabwo imana ivuga makuru iravuga wikwishimira ikiza ikibi cyundi bene data twihane ni bibi noneho ngo ucyamamaze ujye unagisubiramo kugira ngo ububi bwa wa muntu bube bubikurushaho noneho abantu bamwanje babyumve ni ikimana ivuga kubera ikimana ivuga ibyo ngo ndi mba ndeba mba nkureba niyo mpamvu mu migari ivuga ngo akarenge gajya guteranya abavandimwe akarenge kashyushye umuntu agahaguruka agiye guta abavandimwe burya biba bivuga abantu b'Imana abantu babanaga neza donc ikintu nk'icyo bene data habeho ibintu nujya kuvuga unige uvuga ariko ikimvugisha ubu ni igiki koko ikimagurukije ubu ni igiki koko ese ubu magurukije ngo ni inkuru nziza ese ubu birenge byanjye ni bya birenge byiza byamamaza ubutumwa bwiza bene data nshuti z'umusaraba ibyo bintu nibihishuka mu mitima yacu mu buzima bwacu ni ukuri abantu barabana neza turabana neza inzangano ziragabanuka ibintu birabavaho mu izina rya Yesu nicyo umwuka wera ariho atubwira uyu munsi abasohoye mu isezerano rishya tugabanye nuvuga avuga ibiriho ako bivuga ushaka kubisana ushaka kubyubaka nta nubwo ari kuba kutavuga inkuru mbi yivuge ariko uriho urashaka solution ese uriho uriga cyangwa se hari cyo wizemmo nibura hari imana ireba mu mutima Yesu ashimwe cyane noneho ahandi ngo niducurubanza rero niducuruba ngo gusezerana guhamya ye baba we buriya rero dushobora kuvuga ngo ni ibintu byo kujya imbere y'urukiko bakakubaza ngo hamya ukuntu wabonye ibi subiramo ukuntu wabonye ibi none ukicara uti mwami Yesu urabizi neza ibi bintu nkabashwe sinjya mbijyamo nta muntu urambaza guhamya reka sibyo reka nkubwire ukuntu abantu uzi ko abantu bemeranya kuvuga ibintu batarinze no kubivuga bene data twisake turebe neza mbese kwenspira undi byagenze bitya bigira bitya ariko urabona noneho abantu bajya guhamya ugasanga barujujanyije neza baravuga ikintu kandi atari uko kiri cyo ahubwo abantu bemeranije guhamya ibitari byo hari ukuna umwuka uhamagara undi kugira ngo abantu baze kwemeranya ikintu juste pour kugira raison kugira ngo abantu babe mukuri bene data muri quartier aho mukora reka nkubwire ntukarengera uwakoze nabi par contre uzi ko ushobora guca hasi ukanamubwira uti cyokora no gushaka ko nkuvugira ahantu ntabwo ari byiza cyokora iki kintu sigiza ariko wishaka kugira ngo wikirize ibintu byose bene data turi abakristo turi umunyu w'isi mbabarira kereka niba imana iguhaye ubwenge cyokora ibyo kuvuga ati renza uyu munsi n'ejo nzakubwira ariko wishaka kurenza niyo yabandi ihangane basaho abo bantu bakurega cyangwa bamurega batareba umubwire ako wishaka kwemeranya n'abantu wikwemeranya n'abantu guhamya ibintu bibi reka mbibutse ibyakozwe n'intumwa pardon ejo nababwiye Anania na Safira reka n'ubu ngubu mbababwire bene data kugira ngo ibi tubishingukemo tubivemo tubivuyemo mu izina rya Yesu Anania na Safira mwibuki mpereye ku murongo wa karindwi reka wumve umugabo avuze ibintu bitari byo byerekeranye na bya biguze ararangije bati kucyu wibeshya kutubeshya uriho urabeshya umwuka wera n'ibintu wapanga panza abarapfuye karindwi ahise nk'amasaha atatu umugore warinjira atazi uko byagenze doni habaye ntabwo yamenye uko bamubajije n'ibyasubijwe yinjiye Petero amubaza ati mbwira mbese ibi biguzi nibyo mwaguze isambu aramusubiza ati ye nibyo Petero amubaza ati niki gitumye muhuza inama yo kugerageza umwuka w'umwami Imana dore ibirenge by'abamaze guhamba umugabo wawe bigeze ku muryango nawe birakujyana muri ako kanya amugwa ku birenge umwuka urahera nawe baramutwara hasi baravuga ngo itorero ryose n'ababyumvise bose bagira ubwoba bwije ni byinshi bene data bakunda Anania na Safira ni ibiki bakoze ni ibintu byo gusezerana kwemeranya guhamya ikintu kitari cyo mwene data icyo utazi ibintu utazi ihangana uvuga uti igipande nzi ni iki
ibyo nahagararaho nibi ariko ibindi sinabimenye ikindi hari igihe abana b'Imana twanga kwiteranya nabo nabo turega ukanga kwiteranya n'umuntu kubera ubushuti kubera ubuvandimwe ukanga kwiteranya nawe ndavuga ngo ariko ibyo bintu sinabihagazeho ngo urabona icyo nzi niki nibi kubera iki kubaho mu bwoba twanga kwiteranya n'abantu byombi ni bimwe guhamya ibinyoma no kwimana ubuhamya bw'ukuri wabonye ngo uvuge ibintu mu kuri byose birangana mu maso y'Imana mwene data nshuti y'Imana dukizwe dukizwe tuba abanyakuri dukizwe uyu munsi rero ho mu bintu imanza zabaye nyinshi mu bizera mu batizera kandi noneho ibintu biroroshye ubu haba telefone abatanga buhamya gufata telefone turagira gutya biragenda bitya hanyuma bigende bitya hanyuma bitya ni gutyo mwene tata dukizwe dukora imbere y'Imana tuvuge ngo umva hatabaye niki Imana irandiwe ese ubunyijije ubugingo bw'abandi ese ubumvuze ukuri kuri uyu muntu ko nabanyijije benshi ese mvuze ibintu nabonye ko naba ntabaye benshi dutekereze Imana ikunda abantu Yesu ashimwe cyane ikindi impongano impongano nukurengera ni nk'icyo kutavuga ukuri kubera ubushuti icyo umuntu akumariye aho muhurira urwango usanzwe bifitiye n'uwo bahanganye ibyo bintu byose ni ibintu Imana ireba ikavuga iti shyira mu kuri wi profita ko sanzwe uzirana n'uyu muntu wi profita ko sanzwe umwanga wi profita ko ufitanye ikibazo nawe gutyo ukajya aho benshi bagiye kuko uwo muntu wundi ariho aregwa ugukadukiruka ubiguyemo bene data societe dutuye mu uyu munsi ibamo ibyo bintu munyangire dufatanye twemeranye bamvugiye umuvandimwe sinzongera kubavugisha bamvugiye papa bamvugiye mama ariko itororo ryanjye ni iryera rijya mu ijuru bamvugiye iki bakoze ibikubera ko bavuze nanjye ubwo ngo ndi yari nyakura bene data tumenye ngo tuba turi imbere y'Imana nitujya gucura ubanza dushyire mu kuri tuvuge Imana ibyo nzi nibi ariko hirya hari ibindi ntazi noneho hari ikintu nshaka kubabwira uzi ko hari igihe Imana ikubwira byose iki kirava hano iki kiraterwa n'iki n'iki kora nanone nkuza ukuri wikwinyegeza bene data ntabwo birebera abashumba n'abari mu myanya y'ubuyobozi no wikwinyegeza ngo ukore nkaho hari za elema utazi shyira mu kuri hari Imana ikureba kandi niba utakuzi bwira Yesu uti mfasha ncuru banza rw'ukuri nkunda Salomo asaba ubwenge Salomo asaba ubwenge yaravuze ati mana umva ibintu by'abantu sinabivamo kuko bisaba kuba wiriranywe nabo wagendanye nabo urarana nabo ukorana nabo rero njyewe mu bwenge bw'aba bantu bene data nawe ujye usaba utyo mu rugo rwawe mu bavandimwe mu itorero mu kazi saba we kwihuta ujije ibintu utanazi ibyo ari byo noneho Uwiteka muha gucura ubanza kwiri uzi ko yakoresheje ibintu bifatika abagore babiri baregana mwene tata wari wahagarara ahantu abantu baregana buri muntu ukumva afite ukuri uyu akavuga ukumva afite ukuri uyu akazaza ukumva afite ukuri Salomo nuko byari bimeze buri mugore yaravugaga tuyu umwana n'uwanjye n'uyu ndati n'uwanjye arangije Imana yo kabyara abana benshi irakabaho Imana iraza iravuga iti reka rero nkubwire Salomo iramwinspira duherutse kwiga ukuntu Imana yinspira ukuntu Imana izana igitekerezo mu muntu iramubwira iti uzi ukuri bugenze muri iyi aferi vuga ngo uyu mwana nimuze mu mukerere nimumukatemo kabiri umwe twari igipande cy'umundi kindi wa mugore wabesha gati rwose ndamureba ko bamaze ati rwose tubakati nyiri umwana aravuga ati yewe basi namujyana ari wese basi namujyanye ndamumuhaye namutware wese uko angana ariko aho kugira ngo tumuburi urumva nibura ni nko kuvuga ati niba uyu mwana ari uwanjye kuko ari uwanjye icyo ukunda icyawe bene data ntabwo ukifuriza ubuzima bubi ntabwo wakifuriza ubuzima bubi ngo ube ubwenge mu izina rya Yesu Imana idutiza ubwenge nshuti z'umusaraba bantu b'Imana mw'abantu mwe twabaye umunyu w'isi twabaye umucyo w'isi Imana iduha ubwenge bwo kujija les affaires de ce monde kujija ibintu Imana iduha ubwenge twe kubogama
kwe guhengama ngo benshi bavuze batya kwe kujya ngo abana bene data benshi bashobora kwemeza ikintu batavuga ukuri abantu bashobora kwemeza ikintu batavuga ukuri ukuri kumenywa n'Imana ukuri kuzwi n'umwuka wera iyo mana rero yusunze mu kintu cyari cyose we nk'umukristo ugomba kujija izaguha ingingo zigufasha kumenya ukuri zigufasha gucura ubanza rw'ukuri ariko niba ufite umutima wo kuvuga ngo mana judufasha mu buzima bwa buri munsi twe kugira umuntu turengera twe kugira umuntu turenganya dukora ibintu by'ukuri Yesu ashimwe cyane ikindi kintu rero mvugaho niki ni ya kutarya impongano impongano zirangwa bene data impongano nazo mugiye muzirinda impongano bene data niba ufite n'inshuti wizeza buri gihe uyitagatifuza gira inshuti ushobora kubwira uti kuri iki wakoze nabi nawe kandi gikunda inshuti izakubwira ukuri kw'ibyawe ariko wikunda abantu bazaza kugushyigikira bakwemera bagukomera amashyi bajyaho wagiye bashyigikira position yawe ubwo sibyo ibyo nikisa ibyo ni amakipe twe turaha ngaha abangaba baraha ngaha muri byose dukizwe tujye dushaka kuvuga ngo mwami vuga ukuri ukuri kuri muri wowe nokuye ukuri kw'Imana ntabwo kujya gusa natwe ukuri kw'Imana kandi ukuri kw'Imana kuravuga ngo twe gupyinyagaza umukene wa muntu utagira kirengera wa muntu udafite abamuvugira twibuke yuko afite Imana dushyire mu kuri umwami Yesu ashima ikindi kintu muri iki gice numva navugaho ni guhimana ibyayo kwezi iminsi mikuru biriya ni wa munsi ni sabato twarayize wikora ibuka Imana hatako kazi katazabura utarahaye Imana icyubahiro ariyo yakaguhaye himana ibyayo Yesu ashimwe bene data mwumva ho ibya 10 n'amaturo bituruka himana ibyayo utabibwiwe n'abantu nsubiremo utabikoreye n'abantu bene data no ntukabikorera abantu bikorere conviction kuko byemera kuko uzi ko Imana ari guha amaboko Imana ni iguha gutunga Imana kugira ngo utazayibuka wabibuze hatutabyibuka wabibuze inshuti ukagarurwa nuko byabuze Yesu akugirire neza Imana tuyiha ibyayo hanyuma noneho ikindi niki ni cyanyuma tuvuga ukuntu Imana izagendana natwe aho ndahasoma ukuntu marayika w'Imana azagendana natwe katusome 10:20 dore ndatuma marayika imbere yawe akurindire mu nzira kujyanaho naguteguriye mu mwitondeho urumva atangira iteka avuga ubwoko yarangiza agashyira mu bwinshi mu mwitondeho mu mwumvire ntimukamugomere kuko atazababarira ibicumuro byanyu kuko izina ryanjye riri muri we ariko n'umwumvira by'ukuri ugakora ibyo nzavuga byose nanjye nzaba umwanzi w'abanzi bawe n'umubisha w'ababisha bawe mureke mbe ndaha abamarayika tuza amazina yabo muri Bibiliya ni Mikayire na Gabrieli bose buriya Mikayel cyangwa Gabriel iriya El iherwa El ivuga Imana bose mu mazina yabo harimo Imana ariko hano iyi Imana uyu mumarayika yari Imana ubwayo yari nde yari nka Yesu ugendana natwe yari yawe yari Yeshua yari Yesu yari Emmanuel ugendana nawe yari Imana mwenyewe yo ubwayo Yesu ashimwe cyane n'izina ririmo Imana ihabwe icyubahiro cyinshi cyane rero aravuga ati ntabwo nzabihanganira ntabwo nzihanganira amafuti yanyu niba mutamwumvi ariko nzaba umwanzi w'abanzi banyu mwene data wumvise ukuntu Imana ishobora kukurwanirira wumvise impamvu udashobora kuresita gusa ibyanditswe ngo uvuge ngo Imana irangwanirira n'iki oya irakurwanirira se guti itondera amategeko wumvise condition itondera iby'Imana ikubwira zirikana iby'Imana ikubwira ibi byose byitwararike no wirebere ukuntu izajya ihangana n'abanzi bawe izaba umwanzi w'abanzi bawe izaba inshuti y'inshuti zawe
Yesu ashima ngo marayika wanjye azakujya imbere akugezaho naguteguriye ijambo ry'Imana Yohana 14 ravuga ngo mwijuru Imana yaduteguriye amazu iraduherekeje ne Emmanuel mu gihe cyose yadukijije iraduherekeje kandi izadugeza aho yaduteguriye hari amazu yagiye kudutegurisha donc Imana izahatugeza kandi izaturwanirira ngo marayika ari kuzabakiza abamori abaheta abafereza abanyakanani bari ya bose ngo nzabakura imbere mu izina rya Yesu jya wizera ikibazo cyose uzahura nacyo amazi yarabuze Imana iraseruka manu yarabuze Imana iraseruka inyanja yari bari imbere Imana iraseruka kuri buri kibazo cyose Imana ibihari jyu bizirikana mwene data Imana irahari ngo ikuburanire kandi guhe igisubizo cya buri kintu ngo kandi ngo muzankorere uwiteke muzakora Imana yanyu Nayizaha umugisha umutsima wawe n'amazi yawe kuko nzakura indwara hagati muri reka nkubwire wumvise ko Imana iha umugisha amaboko mwumvise aho dushakira umugisha mu gukora umvira Uwiteka zirikana ibyo agusaba ibikunanira abwira Yesu aguha imbaraga saba imbabazi aho wacumuye n'ibyo wateshutse ahasigaye wirebere ngo Imana mu gihe cyabyo iragenda iguha umutsima n'amazi ukeneye igaha umugisha imirimo y'amaboko yawe kandi ikakurinda indwara mu izina rya Yesu mu gihugu cyawe nta uzavanamo inda nta uzagumbaha umubare w'iminsi yawe nzawusohoza udakenyutse murumva ayo masezerano byose birava ku mategeko y'Imana ikindi nzohereza igitinyiro imbere igitinyiro cyanjye kijye imbere nirukana abantu uzageramo bose urumva Imana ijye yohereza terreur iyi kurwanira iteri igitinyiro mu bakurwanya Yesu ashimwe Yesu uhabwa icyubahiro cyinshi ikindi ngo Sinzirukana abanzi banyu nzabirukana buhoro buhoro kuko Imana ikeneye kukura mwene data Imana ishaka kukura ntabwo ishaka kukuvanaho abanzi nibikurwanye ishaka ko wiga urugamba ishaka ko urwana na ubwawe irashaka kurwana ugakura buhoro buhoro ikagenda iguha ibyo yakugeneye buhoro buhoro wumva ukuntu Imana ari umubyeyi mwiza Yesu ashimwe cyane hanyuma noneho rero ntuzagira isezerano n'abanyamahanga cyangwa n'Imana zabo ntibazagumye kuba mu gihugu cyawe kugira ngo batazagucumuza kuko wakorera Imana zabo ntibyabura kukubera umutego vana ibyaha imbere yawe vana abanyangeso mbi imbere yawe swati babwirize swati bahunge ubasengere ariko ubundi ngo ntibabura kukubera umutego icyo kintu twakivuzeho mwene data ndarangije reka dusaba Imana idushoboze kumvira amategeko kandi twizere ngo Yesu ari kumwe natwe kugira ngo dusohore mu gihugu cy'amasezerano Imana umunsi ku munsi iri kumwe nawe uyu munsi rero wiboneze uzineza ku Imana igendana nawe mwami Imana igira neza mu izina rya Yesu uravuze bihagije nkuragije ubugingo bwa mwene data muhe kuvangura muhe gukora ibyiza muhe kwitarura ibibi kugira ngo mwami umugisha wawe umugereho umugisha mu byo akora umugisha mu baturanyi umugisha mu bana umugisha mu babyeyi umugisha mu kazi umugisha mu rubyaro umumpera umugisha mwami komeza umuhishurire n'ibindi byose kubwo icyubahiro cy'izina ryawe ryera amen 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 Imana ibahe umugisha na hejo mu izina rya Yesu murakoze